ashobora kukunyaza umeze uko cyangwa se akanagucumita. Kunyaza unyaza hejuru hanyuma gucumita ushyiramo umeze uko umugabo akuri hejuru yabishyizemo igitsina urangije uhita umunyongera ukamufata gutya kandi ukanataka ha sheri ha my god ukagira uko umwegere nyine nawe akuri inyuma ari hafi aho yagufashemo hano mu mabere nawe wafashe ku buriri gutya urabona ukomeza uko urashyiramo igitsina cyawe nkagufata mu mugongo gutya ukanswera ukananyanza rwose amazi akaza warangiza nyine wakumva wenda ngenda ni waka kaguru nkahita ngira gutya gutya kwegera ukanswera ukahita urangiza ubwo yakunyaza ahagaze birakunda ni ibintu byoroshye cyane nzagukubita ikinyafa uburyo ugishakamo nibwo ngitangamo. Hello bebe. Oui. Umeze bite? Ni sawa. Turakwinjiriye? Unyinjiriye fo. Wose ni fo? Hari uryamye neza? Nta karibu naguhaye. Wose ni bihanga? Wagombaga gukomanga? Nahageze ariko. Uhageze ute se? Uhageze ute? Nari nzi kuri mu ndavuga ati byanze bikunze ngomba kuhagera. Ariko ntabwo wakomanze. Bitwaye iki se? Narakimwe. Ni karibu none. Nari, ni karibu. Kuryamye se bimeze bite? Ndaryamye nyine ntubibona se? Ntubibona? Esha, ko uryamanye se? Ah, nta kibazo ubwo nkubonye. Ko mbona se hari icyo nyine turaganira. Turaganira nyine, aho urabibona nturi umwana. Ariko hari amakuru mfite ngo niwe mukobwa uryoshye inaha nkawe. Cyane. Cyane. Ndaryoshye pe. Wari ntubibona ntushona? Birandenze kuba utazi ko ryoshye. Shate bashye bararyoshye kweri. Byahatari. Mowe uryoshye. Wese ntushona? Inabimenya gute se? Ko ndibwira ko nta birenze. Ariko uryoshye mu buryo ndagira ngo ubwire uburyo ki kuburyo njye impamvu naje bambwiye bati hari umukobwa uryoshye muri aka gace bati byanze bikunze ngo kukugenderera ubundi uryoshye gute? Ndaryoshye cyane ndaryoshye cyane njye ntanga igitsina neza nahenze kuzi guteka neza byose ndabizi. Ubwo igitsina gitanga gute ku buryo umuntu avuga ati ewana uyu mukobwa araryoshye koko? Posite zose ndazizi. Oya? Ya. Ese aba posteri zingahe? Ngewe izo nzi ni nk'eshanu. Ego mana yanjye. Eshanu zose? Ariko ubanza hari umuntu mwari muryamanye. Wapi? Wapi ahubwo ndumva ameze nabi. Karaburiki? Ntushona se. Nawe urabibona. Musanze ndi njyenyine. Ko bikazera? Birakaze gusa se. Nibyo ubona? Reka nigendere. Wapi ntabwo wagenda uko? Ntabwo wancika. Ngwino nganireze. Tuganire? Oya, gusa namya nkuganize cyangwa ukabyara umuntu umbwira ngo apostere ngo utanga ngo ikintu ngo utange iki neza? Nase, urumva naguha gute? Umva iki? Nase ntubibona ibyo nshaka. Nese ahubwo wowe warushe hano gukora iki? Njye bari bambwiye ko hari umukobwa uryoshye naho ngaho ahubwo nashaka kumenya uburyo ki nyine yaryoshye. Nyine waje uje kureba uburyo ndyoshye. None wasanze ndi jyenyine nta kibazo ni karibu. Urabinyereka? Ndabikwereka. Umukobwa aryoha gute yenda esa kunyereka bwa mbere ku buryo ushobora kuba ati wabibonye ko ndyoshye isa nkora kandi ku buryoshye koko? Nyine byaterwa n'icyo ushaka kugukorera. Reka tujye ku gaposteri. Numvise ngo ari byuze cyane. Posteri uzi ya mbere ni iyi. Okay, hari uguha umugabo igitsina akagwa ati nyongera. Hari no kumuha ukavuga ati wenda ari kutwica.
akicara gutya nimba agiye kukunyaza nimba agiye kugucumuka okay ubwo icyo ari bubitemo nyine nikiri bumukorere ubwo wicaye gutyo icyo se yabikora gute ashobora kukunyaza umeze uku cyangwa se akanagucumita gucumita no kunyaza biritandukanira he biratandukanye kunyaza unyaza hejuru hanyuma gucumita ushyiramo ubwo uri gushyira he uri gushyira mu gitsina mo imbere ubwo se wicaye gutyo byakunda birakunda cyane ubwo ntago ndi kumva hano yabikorera oya yabikora kwanza waza mu kwereka waza mu kwereka ngiye nyereka nyereka naje waje wese ntubibona ubwo gutyo bisa okay urabibona cyo nkeneye nawe wibwira ubu aka kanya yumva bimeze bite aka kanya nyine ndumva bimeze nabi bimeze nabi urabona n'akavura kaguye umuntu abakonje abakeneye ibintu oya ese iyo ukoze ibintu urashyuha iyo ukoze ibintu wumva ari sawa urashyuha ese ako kantu baragakunda ako gaposteri warumbwiye aka gaposteri ntabwo wagakunda kurenza aho kunyongera umugabo urashobora kunyongera umugabo akarangiza atavunitse kunyongera umugabo akarangiza atavunitse gute okay nawe urashoma umeze uko umugabo akuri hejuru yabishyizemo igitsina urangije uhita umunyongera ukamufata gutya kandi ukanataka kuko ntabwo aba ari no kurongora umuntu utavuga urataka nyine ukamuryohereza ese ubwo bataka gute utaka uvuga ha sheri ha ha my god ha byonyine n'utundi nyine ukamukoraho ukamukora gutumuko ukamufata inyuma gutya ukamukora mu mutwe kuri hejuru ubwo uri kumunyongera bituma itarangiza ubwo abagitangira cyangwa abagisoza biterwa n'uko mwatangiranye ese nimba mwatangiranye muhagaze wenda akabanza akagukoraho agukora ku kibero kugira ngo ashyukwe yarangiza wabona igitsina cyafashe umurenge ukategura pedasi hafi aho ugahita umwambika warangiza nimba akubwira ati ryama ugahita uryama kwanza wamubaza nimba se uri bugarame cyangwa uri bwuname cyangwa se muri bwicare ubwo positeri ahisemo niyo umukorera ubwo positeri yo kunyonga se nayo ni positeri cyangwa n'ubundi buryo bwo kubikora positeri yo kunyonga ikintu nta birenze ni ukugira ngo umugabo arangize nawe atavunitse iyo umunyongeye kubera ko urimo inyonga irimo ahita arangiza ese wanyonga uryamye unyonga uryamye mbese ntubona ko uryamye urashobora kwanza waza nkakwereka ubikenyereka gutyo urabona ukomeza uko kuko warangiza ukanjyaho nyine ukayishyiramo narangiza nkakunyongera narangiza nkakunyongera nyine kunyongera irimo kurangije cyangwa se tugahita duhindura ubwo iyo muhinduye mujya kwihe positeri guhindura ndashobora kubyuka nawe ukabyuka bakambwira ati tufate uko ukagira uko umwegere nyine nawe akuri inyuma ari hafi aho yagufashemo hano mu mabere nawe wafashe ku buriri gutya warangiza iyo atahise arangiza uvuga ati none se tubigenze gute sheri bakaba bati wenda njye mu gihande akicara ugahita wicara ugahita umera uko ubwo wicaye ubwo wicaye gutya yabikora gute mwicaye gutya nawe aba yicaye imbere yanjye
yarangiza akashyiramo igitsina nyine akabikora. Ugasa gutyo byakunda? Ashobora kunyaza gutya agashyiramo akongera agakuramo akanyaza akahita arangiza. Gusa bibya ntabwo byakunda. Ngo nibikora urebe. Oya. Fasha, dore tumye mbishaka, fasha uzubikora urebe. Urabishatse? Byatare. Neza. Uri kubyumvira he kwabishatse? Ah, meze nabi ndumva umubiri utari gukora. Ndumva meze ukuntu. Ubu ni hehe uri kubyumvira cyane? Nk'ubu nk'isuve yanjye yatose. Oya. C'est vrai. Tu veux dire? Tu as tout ça, quoi? C'est un peu bon. Tu as tout ça. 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 Kandi ni ibintu uruzi susaza mu buriri nje mpora ku mucyo kasi bimeshe na urabibona washyukwa c'est vrai urabona ko nkeye bose ikarisi itameshe akundi byo bambara itameshe wapi mu gitondo yo mbyutse urabizi ko na muntu urara ni kariso iyo umuntu abyutse ari ubwa akambara ikariso imeshe ku buryo umuntu yaza akamwakira yumva afite n'umuhumuro mwiza. Ariko wambwira agaposteri kamwe. Agaposteri kamwe? Utundi ntabwo nigeze numenya. Nase nawe uri umuntu mukuru. Agaposteri ko guhagarara ntabwo ukazi. Gusa uhagarara ukagira icyo ukora? Urahagarara uku nguku umugabo agahagarara uku ugafata akaguru wenda ukagashyira nka hariya. Urabona ukomeza uku urashyiramo igitsina cyawe nkagufata mu mugongo gutya ukanswera ukananyaza rwose amazi akaza warangiza nyine wakumva wenda ngenda ni waka kaguru mpita ngira gutya gutya kwegera ukanswera ubwo yakunyaza ahagaze? Birakunda ni ibintu byoroshye cyane. Ubu mpagaze ukuntu ntabwo wanyaza igira hino mwereke. Igira hino mwereke. Urasetsa kandi uri mukuru urabizi. Ubuze umukobwa ataguhaye. Ubwo ndumva muri make wo gukora kugarama gusa. Njye ntabyo nzi. Buriya ntabwo abagabo babikunda. Kugarama gusa umugabo agashyiramo tukavamo. Nibyo ukora? Abagabo bakunda iki? Ni ukuvuga ngo ntabwo abagabo bakunda positeri imwe. Ubwira iyo ni iya kabiri. Iya gatatu ni iyi. Iya gatatu rero. Uraryama ukabamba amaguru ku mugabo. Uka? Ukabamba amaguru. Ubwo ntabwo ndi kubyumva. Ngwino hano nkwereke. Uryama. Warangiza umugabo akaza uko ugahita ufata ukuguru kumwe ukakumushyira hano mu bitugu n'ukundi ukagushyira hano mu bitugu ubundi ukita umanyura mbye njye nkita amanyura mbye akibona neza uko abishatse agisukura rwose ari sawa. Ibyo ni byo byiza se? Ni posteri iyo posteri abagabo benshi barayikunda. Posteri ya kane niyo tugezeho. Iya kane noneho posteri ya kane ushinga umutwe ku buriri. Ubu si ibyo washinga umutwe bakakuronga bikwereke se babikora gute? Ugira uko ugomba gushimisha umugabo nk'uko abigusabye umeze uko. Ubundi ukamujya hejuru ukajya uyimanukiraho. Ubwo wicaye gute? Wowe nyine wenda tuvuge aha hari umugabo aryamye gutya
urangije bituyijyama ugutye ubundi ukajya nyine uyimanukiraho ugira gutya tayari kabira wane izo zose nziza ni iyihe izo zose ngewe byaterwa niyo nkunda ngewe nkunda iyo kumubamba hamaguru kumubamba hamaguru iyi nibwo mba numva yose ishiriyemo nkumva ni sawa iyi yumvise yose nibyo sawa yose itijyamo na gato gasigaye njyamo ahubwo inyuma niyo nziza akinyuma ndagakunda ariko ubujya akinyuma ntago ari keza gashobora kugutera umugongo gatera umugongo konumva bikaze ntabwo nyine ari ibintu birenze cyane ariko akinyuma ntabwo ngakunda ariko hari abakunda konka amabere amabere barayonka kandi amabere iyo bayose nibwo umukobwa agira ubushake hari abagabo bakunda konwa konwa igitsina babyita gusisa babyita gusisa igitsina cy'umugabo uragisisa neza ukamutegura akakurongora yumva ari sawa biba ari byiza cyane se biba ari byiza cyane mese we hari ubwo wagusisa babyita gusisa we nawe waragusisa gusisa gute arashobora kugushyira ururimi ku gitsina akagusisa ntibyagire ibibazo bishobora gutera ibibazo ntabwo abantu benshi babikunda arakoze cyane yego ariko hari akantu kanyuma abantu bagomba kumva ko ari keza nk'akahe kugira ngo ukatwire akantu kanyuma ku buryo umugabo wese uzajya ukamukorera akavuga ati wenda reka duhere nko ku muntu ufite umugabo njye nta mugabo mfite urazi ko umugabo yiriwe mu kazi ari buze ananiwe kandi agataha ku mugoroba urategura icyumba ugasasa neza warangiza ukambara akajipo apana kwambara bya rumbiya ugasanga ukenyeye ibitenge nk'abantu bo mu cyaro bavuye guhinga ugomba kubona umugabo wawe ari buve ku kazi z'isayizi n'izi warangiza ukambara akamini ugasasa icyumba gutegura utuntu twose ugashyira ku murongo yazo ati karibu sheri apana bya nimba wati wiriwe he bimeze gute warangiza ukamuha karibu ugahita umushyira amazi muri dushe yava koga ati karibu ku meza warangiza mukajya kuryama ariko agasanga utameze nabi agasanga usa neza agasuku niko ka mbere muri byose ubanza rero umukobwa uryoshye na hano muri aka karere ndi uwa mbere ntushanese murakoze cyane nabirenze gusa twakwinjiriye mwanyinjiriye ariko ntimunsiga gutya gusa turagiye nyine urakoze kutuganiriza ntabwo ncika ntabwo ncika abanza ugira icyo nawe wibwira ubwo ndabigenza gute ntubishanase nyine tujyame ntuturyame gusa ni iki kiri bunyemeze ko twaryama mwese hari ibirenze birimo ngo uyu nguyu ntuturyame ni karimo nyine mwese wansiga uko ariko nta bitotsi mfite se turabishaka n'umukuru akamureta usinzira agake agakompuresi ubwo ndagakora gute agakompuresi muri make ni ituru imwe iraguha ibitotsi urahita usinzira ni ukuri ubwo ndagakora gute tuba ashaka ko turi bukore ingamba yaka amafaranga aya ntabwo ari ngombwa icya mbere ni urukundo uba wankunze byatare ni ukuri pe wese ntubona kuri na cyiza nakunze kandi wanyinjiriye fo ngwino rero nakwinjiriye fureshi ahubwo ubwo ni fureshi niba ngombwa kuza ukaryama nibwo ndi bubyemere